Njye nitwa Nsanzimana Gomez. Nimba Ferwafa itamanuka ngo ize ishyireho umurongo w'ibiciro, uri kubyumva, avuga ati match ya Rayon na APR bitewe n'ukuntu ubukungu bwifashe. This is Chaba TV. Chaba TV. Starters. Njye nitwa Kakiri Papa Kundwa w'i Kigali, ndi umwe mu bafana ba AS Kigali. Fan club yacu ikorera i Rwesero. Biriya biciro APR yashyizeho iba yahanitse. APR ikintu impamvu yabishyizeho ni uko izi ko Rayon Sport bizakina ejo ifite umurindi w'abafana benshi, kugira ngo ejo abafana ba Rayon batazaza kuyitiza umurindi igakubita APR. Kandi n'ubundi uko byagenda kose, njyewe ntabwo mfana Rayon, nta nubwo mfana iki, ngiye mfana AS Kigali, urumva, nk'ikipe yo mu mujyi wa Kigali, kandi nanjye niyo mvuka. APR ejo ikipe yitwa Rayon Sport izakubita APR. Ibiciro APR, reka kuri nkikiri kuri icyo giciro APR yashyizeho, APR yahanitse ibiciro. Gufata ahantu hasanzwe nk'ahangaha ukashyira ku 10,000 no ku muturage wa rubanda rushya, APR yahanitse, yakosheje. Umuntu arakinga, rurakinga babiri na dodo, umufungo uragura 200. None bo bafate hano nuko duhungisha football. Chaba TV. Ikintu navuga ku biciro APR yashyizeho, ubusa navuga ngo iki? Wabonye abafana polisi yari ifite hano? Polisi, APR nayo ni nka polisi, izazana y'amakwasiteri yabo y'abafana babo batajya bishyura. APR yatinye umurindi w'abafana ba Rayon Sport. Banyita Fabrigas. Kabisa. Ni ukuvuga ngo ikipe ya Rayon Sport iramutse imanukanye umufana hano, APR yahita yibura. Iragira ngo ikubite umufana wa APR wonyine hano, umureye yibure, bamukubitire mu gafuka nyine, nta kundi. Reka da, nta kindi. Barabakubitira mu gafuka kubera ko babona ko nta mufana uhari, ariko namanuka umureye akiyiziramo hano, Rayon Sport irakora akazi, igikona kiragenda. Chaba TV. Nta kindi, ni ibiciro kugira ngo umufana yibura agume hanze, noneho uwa APR yinjira, kuko umufana wa APR twamaze kumva yuko ari n'ubuntu kwinjira. Urumva kwinjira kwa APR hano, stade zaba yuzuye ari APR, Rayon Sport azaba ari hanze. Urumva ni umufana gusa bashaka kubura muri stade, nta n'ikindi, nta kintu. None nose APR ishoboye n'ikipe, si ikipe y'abantu basa nyine. APR ntiyabuze amafaranga. Nta mafaranga ibu yabuze, amafaranga irayafite, yatinyereyo. Chaba TV. APR ni ikipe y'ingabo z'igihugu, kuko APR irakize, nta kikenye. APR abafana bayo bazinjirira ubuntu, biremewe. Aba Rayon rero nibo bakandamijwe, kuko abafana ba Rayon bakandamijwe kugira ngo batazaza gufana ikipe yabo, APR bafatire mu bizunga ibatsinde. Abafana ba Rayon bazinjira, azinjira bakeya nk'uko, ntago ari nk'uko byari bisanzwe. Kuri match ya APR na Rayon, njyewe nari nzi ko ari 2000, abantu abafana bakuzura, bagakubita bakuzura. None APR yashyize ku 10,000. APR gushyira ku 10,000 ni ugukumira abantu ngo bataza gufana. Chaba TV. Mbo ngenda ndabona ibiciro byashyize kuri APR. Abantu baza gushinja biriya biciro ni Ferwafa. Nimba Ferwafa itamanuka ngo ize ishyireho umurongo w'ibiciro, uri kubyumva, avuga ati match ya Rayon na APR bitewe n'ukuntu ubukungu bwifashe, ni 3000. Ntubyumva? Match ya APR na AS Kigali ni 2000. Ariko njye ndumva yuko amakosa ya mbere nayashyiraho Ferwafa. Impamvu ngewe ndashyiraho amakosa ya Ferwafa ni abantu bareberera, uri kubyumva? Ni abantu bareberera, ni abantu. Ubundi Ferwafa ihagarariye umupira wo mu Rwanda, uri kubyumva? Ariko wagira ngo icupa ni rya rindi, icyahindutse ni umuvinyu urimo, ariko icupa ni rya rindi. Yaba Sekamana, yaba uyu nguyu wayoboraga Mukura, bose ni kimwe. Olivier, bose ni kimwe. Nta funi nta mujyoyo. Chaba TV. Ibyo rero abasportifu muri rusange turabangamiwe, nibyo byatubangamiye. Kuri uriya mukino nateganyaga ko wenda ikabije yakwishyuza 5000 nk'uko Rayon Sport nayo yabyishyuje, ubundi tukareba umukino nk'uko bisanzwe. Iyo bishyuza 5 ari kuzaza rwose, nta ndi umusportifu utaza se kureba uriya match derby y'u Rwanda. Biriya biciro rero birabangamye cyane, gusa uruhande rumwe bikaba byumvikana. APR iragira iti umurindi w'abareyo hano sitwawukira, uri kumva, ikavuga ati reka dushyireho 10, abafana. Nk'uko numvise amakuru ngo bazatera ihema hariya ba Rayon, niho nuko numvaga amakuru avuga ngo bazatera ihema baba ariho bawumvira hariya hanze hariya. Ubwo ngubwo rero APR ya rwose natwe yatubangamiye. Yari gushyiraho nk'amafaranga yari yakiriye kuri Kiyovu, noneho bagashyiraho 5, umureyo nyine akaza akamanuka agasatura APR tugahura finali. Ubundi no kuvuga ngo uriya mukino ubundi wari witezweho ko uzakira abantu benshi cyane, ariko kubera yuko ibiciro byazamutse biri hejuru cyane, ntabwo ari ukuvuga yuko buri muntu wese nyine kiriya giciro yapfa kukigondera, kuko urumva 10,000 ni amafaranga menshi cyane. Ubundi twebwe twari twiteze ko wenda ikipe ya APR ariyo wenda izagabanya ibiciro kubera yuko yo itagendera ku bafana cyane. Twumvaga yuko byibura wenda nka match y'abantu amafaranga makenya basi byibura yakagombye kuba nk'3000 wenda, njye niko nabitekerezaga, ariko maje kubona yuko ari 10,000 nahise mbona yuko ari match ndende cyane, kuko nanjye ubwanjye sinabasha kuyigondera. Ngera match nani kuzayireba direct rwose, ariko ubu ngubu rwose nahise numva yuko naniwe 10,000 ntago nabyigondera. Match yari umuriro, ariko uyu umuntu atetse igifupa babizi neza ko icyo atetse ari igifupa. Icyo twari dutetse ni isosi twari dushyuhije, twe twari turimo guhuta isosi dushyuhije. Ibi bikombe Imana yabidutumyeho, yabitwanditseho, ni ibintu byacu, ni impano yacu nta mukino uruta undi n'uyu twakinaga, nta tandukaniro, nta Rayon nta APR, izaza yose izasanga hari Kasambongo ni umutoza, nushaka uzane na Barcelona. Mfite Kasambongo buriya mba nzi neza yuko anagutsinze kimwe cye ku kigombora kere kuzanye mashini gani. Nta mavamuhira arimo. Kasambongo twarabanye 2003, yatwaye igikombe hano 2003 cy'amahoro. Kasambongo mu myaka yose yabaye hano mba mbizi neza ko agutsinze igitego kimwe cye, kugira ngo kigombore byagusaba kuzana mashini gani. Kimwe iri yizaza yose izarya kimwe kitagomborwa, arena mbese nta returi izabirimo, niko bimeze. Ibiciro byashyizweho na APR biriya ni ugutinya abafana, batinya umurindi wa Rayon. Twese abakunzi ba Ruhago turabizi neza ko hano mu Rwanda ekipe dufite ifite abafana benshi ari Rayon Sport, ariko niyo ijya igerageza gushyiraho ibiciro bikanganya, ariko APR yo yakabije, yanarengereye. Icya mbere ntago abayi bafite bashobora kwishyura ariya mafaranga, ibyo ngibyo niko umuntu wese ureba football abibona. Ntekereza ko n'abayobozi babitinye kubera yuko abakinnyi ntago bashyira ibiciro kuri match, niko mbibona. Icyo twateganyaga twebwe turategereje, dutegerezanyije amatsiko, dutegereje uvamo uwo ari we wese akaza dusanga nyina twiyahuyeho, tugahita tumushyingura nta suka. Gushyingura nta suka, uri kumva icyo bisobanura? Cyangwa se mu ihene ikiboha, ihene ikiboha neza, ikiboha neza mu mugozi hasi nta bintu byinshi cyane dukubitira mwiza. Badohore cyangwa babyihorere, n'ubundi Rayon Sport irabarya. Bashyire nibashaka bawishyuze miliyoni, nubwo abafana ba Rayon Sport bahagarara kuri mo Kigali hejuru bawureba, kandi intsinzi bazayitahana. Njyewe ntago ndagura, ariko icyo mbona cyo n'ubundi baratinya ubusa. Bashatse bakoroshya ibiciro bakabona n'utwo dufaranga, burya inyongera mbi ni ibinyoro, natwo dufaranga natwo bakatubona, niko bimeze. Uzaza wese azaza nyiyahureho muhambe nta suka, niko bimeze. No gusunika mu manga neza kwa kundi imanga amazi agenda amanuka kwa kundi gutya mbese, gusundura uwusutaraye mbese. Uzamuka hariya azaza asutaraye, imite musundurira mu manga hasi hariya hafi muroye. Ariko se nk'uwo muntu uvuga ibyo bintu ninde? Icyo tuba dushaka ni intsinzi. Watsinda ukambakamba, watsinda ugendera ku nkoni, byitwa intsinzi. Ibyo ni akazi kabo, ubivuga naruhuke, abananiwe ni amagambo abamunanije, navuga aruhuke. Icyo tureba ni inshundura inyeganyeze. Yego. Ahubwo ikipe ngira ngo mbwire yicare yitegure igituza isinzire. Ndagira ngo mbwire abayovu niba bafite impungenge kuri APR bashyira amerwe, basubize amerwe mu isaho, ndabakiza uriya mwanzi. APR iramuka izamutse ndayihotorera hariya, kuko Kiyovu ndabizi neza yuko irashaka shampiyona, kandi aho kugira ngo APR yitware nzahotora APR Kiyovu igitware. Niko bimeze, ubwo nibwo butumwa. Aho kugira ngo mu butumwa umufana wa Rayon Sport tutafitanye ikibazo, ndamuha umuntu uri mubishya shampiyona imyaka yose duhora dutakamba ngo dukeneye shampiyona ituma umuntu aza ku kibuga agatahana ibyishimo. Niko bimeze. Abafana ba APR bararye bari menge, kubera yuko ngenda ashaka guha ibyishimo Kiyovu Sport. Kandi APR nayo irabizi intsinda rimwe yankatsinda irindi, irabizi nayo iyo tugiye guhuriza yikandagira. Ni ukuvuga ngo ngewe ndabwira abafana ba Kiyovu bazabe bari hariya barebe ibyo nzabakorera ku mwanzi wabo, ndamuhotora. AS Kigali oye, kabeho karambe, gahorana intsinzi mu rw'imisozi igihumbi, twunge ubumwe dufatane urunana, dukomere ku ntego yo gutwara ibikombe. AS Kigali oye, kabeho karambe, gahorana intsinzi mu rw'imisozi igihumbi, twunge ubumwe dufatane urunana, dukomere ku ntego yo gutwara ibikombe. Kochimanura intwaro turasa urufaya, adiverisere tumwotsa igitutu, dutsinda amakipe iwacu mu Rwanda, twambuke mu mahanga mu mikino nyafurika. AS Kigali oye, kabeho karambe, gahorana intsinzi mu rw'imisozi igihumbi, twunge ubumwe dufatane urunana, dukomere ku ntego yo gutwara ibikombe. Step by step, ibyacu ni pole pole, ukora ibyazi ntahubuka, n'abadutega iminsi muzatwumva. Buryo watuma yatuma abanyamujyi nitwe bami b'uyu murwa, buryo watuma yatuma abanyamujyi nitwe bami b'uyu murwa. Yo.